Niba uri umukobwa ino video irakureba cyane. Umunsi ngiye kubabwira ibintu bishobora gutuma umugabo cyangwa se umusore yifuza kuryamana nawe, nyine muri makeya agatangira kwifuza icyo gikorwa kandi ari wowe wabigizemo uruhare. Uburyo ushobora kubukoresha ubizi cyangwa se bino bintu ukabikora rwose utanabizi. Rero niba uri umukobwa fata agatebe wicare kugira ngo nyine tugane cyangwa se kugira ngo twungurane ibitekerezo. Niba uri umukobwa kandi ku musozo wa video ndibuze kukwereka ibikorwa bitoya cyane abakobwa benshi mukunze gukora rwose bigatuma abakunze banyu cyangwa se ba boyfriend banyu bifuza kuryamana namwe kandi rwose utazi yuko ari wowe uri kubigiramo uruhare, especially guhoberana. Niba uri umukobwa ukabuze neza ko rwose ukunze guhoberana cyane n'umukunzi wawe, ariko no ikitonderwa mugahoberana akanya kanini. Niba uri umukobwa rero rwose ukaba wumvaga yuko guhoberana ari ibintu bisanzwe, ntabwo ari ibintu bisanzwe ku bagabo cyangwa se kuri buri musore wese. Ndaguhereza urugero. Ubundi iyo umukobwa muhoberanye cyangwa se umwana n'umukobwa nyine mugahoberana mukamarana umwanya munini, iyo umukunda cyangwa se umwiyumvamo ubone yuko nyine wamugira feeling, bikoresha nyine cyangwa se bituma umusemburo wa oxytocin ukora cyane muri wowe, nyine bigatuma kwishimira cyane kandi bigatuma nyine atifuza yuko mwatandukana. Ibyo ngibyo nibyo bikora cyangwa se nibyo bimuzanira ibitekerezo nyine byo kumva kwifuje cyangwa se byo kumva yifuje yuko mwagumana ugakomeza kuba uwe. Buriya kugira ngo umugabo cyangwa se kugira ngo umusore yifuze kuryamana nawe bituruka ku kwishimira cyangwa se kugukunda cyane. Ushobora gusanga wenda nyine agufitiye irari, ugasanga nyine agukunze kubera icyo gikorwa, akwishimiye kubera yuko uteye neza, akwishimiye kubera yuko nyine usa neza, ariko nyamara rwose wakitegereza neza ntabwo agukundiye imico yawe, ntabwo agukundiye indangagaciro zawe, ahubwo nyine arakwishimira gusa. Ibyo birahagije. Iyo muhoberanye mukamarana umwanya, nyamuneka rwose byatuma cyangwa se byamugiraho ingaruka kandi mu buryo utazi. Ejo n'ejo bundi yagutera inda itateganyijwe kandi wowe wabigizemo uruhare. Ejo n'ejo bundi nyine mwabana mu buryo butunguranye kandi wowe mukobwa rwose nawe wabigizemo uruhare. Rero nta kindi usabwa, reba ino video kuva itangiye kugera igeze ku musozo. Nuza kuyikunda uze kumbwira uti Iva, iyi video nigiyemo ibintu byinshi cyane, ubimbwire mu ibanga cyangwa se nyine unyongorere muri comment. Uburyo bwa mbere bwiza cyane kandi bwiyubashye buri mukobwa wese nyine akunze gukoresha, nyine bukaba byatuma boyfriend wiwe rwose amwifuza cyangwa se nyine mu makeya atangira kumugira feeling zo kuba nyine baryamana. Ikintu cya mbere ugomba kumenya niba uri umukobwa, bundi buravuga mu Kinyarwanda cyiza ngo amaso ararya inda ikaburara. Ibiryo by'amaso y'abagabo ubundi ni abagore cyangwa se ni abakobwa. Iyo umukobwa asa neza, iyo umukobwa yambaye ya myenda yose namwe mujya mubona nk'abakobwa, bishobora gutuma umugabo cyangwa se umusore nyamuneka rwose atangira kukwifuza cyangwa se nyine akugirira icyo twita irari. Ro ibyo ngibyo bikomeza kugenda bimugusunikaho cyane akaba yaza nyine kubera yuko nyine atari ukubera yuko agukunze, ahubwo ari ukubera yuko yakugiriye irari, wamukuruje imyambarire, wamukuruje uburyo ugaragara. Ro niba uri umukobwa wabikora mu buryo bwiza ahangaha cyangwa se wenda ukanabikora mu buryo butari bwiza. Ndaguhereza example zumvikana. Uri umwana w'umukobwa usa neza, uriyubaha, nyine wenda mu rugero wambara neza. Icyo ni icya mbere. Wita ku isuku, nyine ugira isuku, nyine uba usa neza, uba ugaragara neza. Icya kabiri, nyine ugira imyitwarire myiza, nyine ugira umutima mwiza, ugira ibitekerezo bizima kandi wubaha buri wese. Icya gatatu, uri umwana w'umukobwa ukora, nyine ukunda akazi. Ndaguhereza urugero. Uragerageza ukirwanirira, ntabwo wifuza nyine yuko boyfriend wawe nyine aguspendingo cyangwa se agutakazo ibya mirenge. Ubwo n'uburyo bwiza bwatuma ukurura abagabo cyangwa se buri musore wese akagukunda akifuza kuba yazabana nawe forever cyangwa se akifuza ko azamubyarira abana. Bivuze ngo uyu musore akwifuje nyine mu buryo bw'umubiri, arakwifuza, yifuza ko nyine mwazagumana ariko ni mu buryo bwiza. Ndabizi urutangiye kose Iva, ni gute wakura umusore nyine akifuza kuryamana nawe ariko mu buryo butari bwiza buzakugiraho ingaruka. Icya mbere, ukunda kwambara imyenda migufi cyane. Yego nibyo nabyemera rwose, iranakubera kandi urayikunda, ariko ahangaha abantu benshi bazaza mu buzima bwawe nabifuza kukwangiriza ubuzima gusa. Icya kabiri, uri umwana w'umukobwa ukunda nyine gupostinga amafoto, nyine usa nk'ugaragaza imiterere yawe, ujya kwifotoza nyine ugakoresha za pozisiyo zose kugira ngo babone uburanga bwawe cyangwa se kugira ngo babone imiterere yawe.
anga rwose niba uri umukobwa menye neza ko nabyo byazakugiraho ingaruka zo kugukururira abantu badafite urukundo rw'ukuri. Rero niba uri umukobwa gerageza witware neza, wambare iyo myambarire ariko utagamije gukurura abantu. Hari abakobwa benshi nzi rwose yambara nyine ijipo akagenda rwose akayigeza hano hafi rwose mu mabere kugira ngo nyine agaragaze mu ntege. Hari abakobwa benshi nzi bambara amapantaro kugira ngo nyine ikibuno kiwe kigaragare. Ibi ngibi byose bizagukurura ibintu bitari byiza mu buzima bwawe kandi wowe wabigizemo uruhare. Nunabyambara ntukabyambare nyine wisetinze mu mutwe ngo abantu bambone, abantu babone yuko neye neza, abantu nyine babone imiterere yanjye. Ibyo nubikora amahirwe menshi uzikurura abantu mu buzima bwawe rwose bifuza kuryamana nawe, bifuza kukwangiza kandi wowe wabigizemo uruhare. Rero ubwo bwari uburyo bubi ushobora gukuramo abagabo cyangwa se ushobora gutuma nyine abagabo bagukunda kandi rwose mu buryo butari bwiza. Umwanzuro kuno point uragira uti niba uri umukobwa kugaragara neza rwose no kwiyitaho byatuma abagabo benshi bagukunda bakifuza kubana nawe ariko batifuje kuryamana nawe. Kano ko nukumva neza bazifuza kubana nawe ko wababyarira abana, ko wazabaha iki nyine babone yuko wavamo umugore mwiza. Gerageza kwitaho mu myambarire ndetse kandi rwose wite ku isuku y'umubiri. Icya kabiri gerageza kwiyitaho mu myitwarire, ubwo turi kuvuga isuku y'umutima no kugira ibitekerezo bizima. Si ibyo gusa kandi gerageza kwitaho mu iterambere. Ibi byose bizazana abagabo bariseri kandi bazi icyo bashaka. Kandi niba uri umukobwa gerageza rwose mu byo ukora byose wirinde gukuruza imiterere yawe abagabo. Nyine bagukunde kubera yuko nyine ufite ikibuno, bagukunde kubera yuko nyine ufite mu ntoki heza, bagukunde kubera yuko nyine wenda ufite amabere meza, bagukunde kubera yuko ufite umukondo mwiza, bagukunde kubera yuko nyine uvuga ibishego. Ibyo ngibyo rwose nyamuneka bizakuzanira abantu batari ingenzi ubuzima bwawe kandi bazakwangiriza ubuzima, uzasigare wicuza barigendeye. Ikintu cya kabiri gikomeye cyane abakobwa kunze gukora kikaba cyatuma boyfriend wabo yifuza ko baryamana. Iki ngiki rwose ndabizi neza yuko abakobwa benshi mukunze gukora rino kosa. Ino ni mistake ntuzayongere mu buzima. Kubwira boyfriend wawe ngo my sweetheart ntacyo nakwima, nyine ntacyo nakwima ngifite. Ibi ngibi rwose niba uri umukobwa iri jambo uzaryire cyokora nyine niba wifuza yuko boyfriend wawe nyine wenda mwazaryamana ujye ukunda kumubwira rino jambo nta kintu nakwima, mura nkwifuza cyangwa se nyine nkwifuza cyane mu buzima bwanjye. Aya ni amagambo ugomba kubwirwa n'umusore mukundana, ariko aya ntabwo ari amagambo umukobwa akwiye kuvuga buri munsi. Ubundi umukobwa kubwira umusore ngo ndagukunda, I love you, sinzaguhemukira, ibyo ngibyo birahagije. Icya kabiri ukamuhereza umwanya rwose. Ibyo ngibyo nibyo umugabo wawe agushakaho. Ashaka ko umuhereza igihe kandi ukamubwira ko umukunda kandi nyine ugatuma kwizera cyangwa se ugatuma kugirira icyizere. Niwirinda kwirukanka mu bandi basore rwose umusore azagukunda, ariko kumubwira ngo ntacyo nakwima ngifite cyangwa se nyine mu makeya ibintu byose nunze n'ibyawe, nyine icyo wifuza cyose uzatora uko ushaka. My sisters ndakubwiza ukuri, izi ndahiro ejo azakugirira sante mavuga ati se ko umukunzi wanjye yambwiye yuko ntacyo yanyema, ubu ngubu ntabwo nyine yama nkumva uko babimeze. Nyamuneka wowe uzaba waribigizemo uruhare, mubwire ngo joteme, I love you, sinzaguhemukira, nyine kandi ubishyire mu bikorwa. Ubone urangiza umuhereze igihe gusa, ujye umuhamagara umwiteho nk'umukunzi. Ariko nyamuneka bura niba uri umukobwa hari amagambo ushobora kubwira umukunzi wawe, hari ibikorwa ushobora gukora umukunzi wawe ugashiduka gutakarije icyizere, agatangira gutekereza ati si uyu mukobwa bino bintu yabyigiye hehe, biriya bikorwa byose yabikuye hehe, ese aya magambo abavuga nyine byibura yarabikoze. Rero niba uri umukobwa my sisters ndi kukugira inama igira iti rwose gerageza mbere yuko uvuga ubanze utekereze kugira ngo nyine umusore mukundana akomeze akugirira icyizere cyangwa se ukomeze kugumana agaciro imbere y'umugabo wawe uteganye yuko mwazabana ejo hazaza. Uburyo bwa gatatu bwiza cyane abakobwa benshi bakunze gukoresha ubu ngubu bwo rwose ndanabushima, ariko ubu buryo bwatuma boyfriend we yifuza ko rwose wazamubyara abana cyangwa se bugatuma nyine atangira kwifuza ko mwabyarana vuba. Ubu buryo ubwumve neza cyane ni ukumushimira ibikorwa byiza yagukoreye cyangwa se ibyo yakugejejeho, ibintu byose uzi yagukoreye. Kumbwira ati my sweetheart ndagushimira
kandi byibura numereza amahirwe nzagushimira. Aka kantu uro kumva neza, niba uri umukobwa uramushima ibintu byose agukoreye, urangije uramusabye ngo nyine nifuza ko numereza amahirwe nzakwitura nyine ibyo wagize ibiki, ibyo wankoreye. Umusore nta kindi kintu ahita atangira gutekereza muri we, arabizi neza yuko rwose nta rindi shimwa wamuhereza, nta kindi kintu kirenze ku buzima bwawe wamuhereza, usibye ko nyine muryamana cyangwa se usibye ko nyine umuhereza. Bundi niba hari ikintu cya mbere ugomba gutekereza, niba uri umwana w'umukobwa, buri mugabo wese aho ava akagera azi neza yuko ikintu cy'agaciro mu buzima bwawe no mu buzima bwiwe nyine ari body yawe. Kuba byonyine wamuhereza ibice bigize umubiri wawe birahagije kuba wamaze kumuhereza iby'agaciro, kubera ko turabizi neza ko buriya umugore cyangwa se umuntu wese w'umukobwa ni zahabu igurwa amafaranga. Niba utari unabizi ubimenye, ushobora kuba uri umukobwa nyine ukumva yuko just ibice bigize imibiri yawe nta kintu bivuze, amabere yawe, iminwa yawe, nyine body yawe tudasize na sex yawe, ukumva yuko nta kintu bivuze cyangwa se ari ibintu bisanzwe. My sisters, hari abakobwa hano hanze ibyo bintu bitunze, bishyura inzu, babayeho neza, bafite amafaranga kubera imibiri yabo. Rero bivuze ngo niba uri umukobwa ntugatekereze yuko umubiri wawe ari akantu kari toto. Niba rwose ariko wabitekerezaga, ndakubwiza ukuri, ntabwo uzi agaciro kawe, wibagiwe agaciro kawe. Umugore agira agaciro kurenza ibindi bintu byose. Yego n'umugabo agira agaciro, ndabyemera pe, ariko especially buriya umugore muri kiriya gikorwa cyangwa se ibice bigize umubiri wiwe, iyo atabibungabunze, atabifashe neza, ingaruka nyinshi niwe zizaho. Rero niyo mpamvu wowe uri uw'agaciro cyane kurenza abandi. Ikindi cya kabiri ugomba kumenya, niba uri umukobwa ukaba ufite boyfriend, wenda mbere yo kumva ko ino ngingo cyangwa se wenda mbere yo ko tujya ku kindi gice cyacu cya kabiri, akantu ugomba kumenya niba uri umukobwa, mu bintu byose uzajya utekereza, ingaruka zose zizaterwa n'ibyo bikorwa zizaza kuri wowe, ni wowe zigaragaraho cyane kurenza umuhungu. Ndakubwiza ukuri, wenda reka ngwereze example yumvikana. Ese wenda niba wowe na boyfriend wawe mwarahavinze sex cyangwa se mwarabikoze, urumva rende muntu bizahita bigaragara cyane, nawe uzatekereze kabiri. Buriya umusore rwose ashobora kunabikora n'abakobwa benshi, ariko nugira ibiki ukaba utabimenya, ariko ku mukobwa biragoranye kandi cyane. Ese nawe turemeranya? Reka tuze rero turebere hamwe noneho, ese nibihe bikorwa cyangwa se nizi activity ntoya cyane umukobwa akunze gukora nyine yumva ko ari bisanzwe kandi bikafekita boyfriend wiwe kugera ku rwego rwose ashobora gushiduka nyine bisamye basandaye. Igikorwa cya mbere gikomeye cyane abakobwa benshi mukunze gukora rwose, kikaba cyatuma boyfriend wawe yifuza ko muryamana kandi nyine wowe wumvaga yuko ari ibintu bisanzwe. Kumarana igihe kinini muri kuvugana cyangwa se muri kumwe imbona nkubone. Kano kantu kumva neza cyane, kuba mwamarana umwanya munini w'umurengera, yewe rwose mugafata n'igihe kitari ngombwa, muri kuvugana kuri telefone amasaha 10, muraganira umwanya munini cyangwa se muri kumwe igihe kinini kandi nta bintu bizima muriho muganira. Ibi byose wowe urumva yuko ari ibintu bisanzwe, ariko bishobora gutuma rwose wa musore atangira kwifuza cyangwa se atangira kugira amarangamutima, ibyifuzo nyine irari ry'umubiri. Rero niba uri umukobwa, nyamuneka rwose pay attention, gukoresha igihe kitari ngombwa, menya neza ko rwose bigira ingaruka nyinshi cyane ku mukunzi wawe cyangwa se kuri boyfriend wawe. Ntukabifata nk'ibisanzwe cyangwa se nyine ntukumve yuko nyine kuganira gusa bisanzwe, hari igihe bimuhindura imitekerereze cyangwa se bikamuhindurira imyumvire. Nyamuneka nabikubwiye ngo ntugakoreshe igihe kitari ngombwa mu rukundo. Igikorwa cya kabiri abakobwa benshi bakunze gukora, bakumva ko ari bisanzwe kandi rwose kigira ingaruka nyinshi ku bakunzi babo cyangwa se ku basore bakundana nabo, ni ukumuhobera bakamarana umwanya munini cyangwa se bakamarana wenda nk'igihe kingana nk'umunota cyangwa se nk'iminota 2. Nyamuneka niba uri umukobwa, nyamuneka rwose ibyo ngibyo byatuma umusore cyangwa se boyfriend wawe atangira kwifuza cyangwa se atangira kwifuza yuko nyine rwose mwagira icyo mukora. Niba uzi neza ko witeguye kubitanga, nyamuneka rwose uzajya ubikora cyangwa se uzajye ubyimenyereza. Ariko ikibabaje cyane, nkaho ibyo bidahagije, mutangira kubwirana amagambo meza, mugatangira gukorana ndetse n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Nyamuneka niba uri umukobwa, rwose guhoberana uzabyitunde cyangwa se uzabigendemo gake cyane. Igikorwa cya kabiri abakobwa benshi bakunze gukora, bumva yuko ari bisanzwe, ariko nyamara rwose byatuma abakunzi babo bifuza ko nyine baryamana cyangwa se bagatangira kubifuza mu buryo nyine bw'irari ry'umubiri.
ni ukureba abakunzi babo mu maso, naho ibyo bidahagije agatangira nyine gutangira kumugira impuhwe, gutangira kumugira santima. Nyamuneka rwose kiriya nacyo ni igikorwa gishobora gutuma umusore cyangwa se umugabo atangira kwifuza icyo gikorwa. Ndaguhereza nk'urugero, wenda wicaranye na boyfriend wawe muri kumwe, akubwiye amagambo meza, utangiye gutwarwa nyine utangiye kumugira icyo twita emotions. Nyamuneka niba uri umukobwa rwose, ibintu byo byatuma boyfriend cyangwa se umukunzi wawe atangira kwifuza nyine yuko ugira icyo umuhereza cyangwa se ugira icyo umufasha. Nyamuneka niba uri umukobwa, kumureba mu maso nabyo nyine nukumve ko ari ibintu bisanzwe, byatuma nyine imisemburo yiwe y'umubiri itangira kugira icyo yibwira cyangwa se itangira kugira icyo yifuza. Ikindi kintu gikomeye cyane abakobwa benshi mukunze gukora, mwumve yuko ari bisanzwe, kandi iki ngiki nacyo rwose cyatuma umuhungu cyangwa se umusore mukundana atangira kwifuza yuko muryamana. Iki ngiki ucyumve neza cyane, nuko musura iwe byonyine, kumubwira ngo nzagusura, kumubwira ayo magambo nyine, kuganisha nyine ikintu cyose gishobora kumvisha yuko uzajya iwe ukamarayo igihe. Arabizi neza yuko rwose nuramuka ugiye iwe nta kindi kintu kizaba kikujyanye. Kandi ikindi cya kabiri, utuma atangira kwimagina cyangwa se gutekereza, ese nyine tubaye turi kumwe byaba bimeze gute. Nyine ibaze turi kumwe twembi cyangwa se turi babiri mu rugo cyangwa se mu nzu. Ro ibyo byose bituruka kuki? Kuri ya magambo yose umubwira nzagusura. Nyine kuba wajya iwe gusa ibyo birahagije, agatangira kwimagina nyine uburyo agomba kuzitwara muri icyo gikorwa, kandi rwose nyine nabyo wigeze umubwira. Nyamuneka niba uri umukobwa, iki nacyo ntuzagifate nk'aho ari ibintu bisanzwe. Akantu kanyuma gakomeye cyane abakobwa benshi bakunze gukora, mwumve ko ari bisanzwe, kandi iki ngiki rwose gishobora gutuma umukunzi atangira kwifuza yuko muryamana. Iki ngiki ucyumve neza cyane, kumushyira amaboko ku ntugu cyangwa se kumukorakoraho kenshi, ukamukora mu misatsi, mu bwanwa ndetse n'ahandi henshi nyine hagiye hatandukanye, ariko especially kumuhobera ugahita umushyira amaboko ku ntugu, nyine bamwe na bamwe bahita banayahuriza inyuma. Ibi ngibi nubikora rwose uzamenye neza yuko nyamuneka niba uri umukobwa utangiye kugira imico nyine itari yawe, idakwiye kukuranga mu rukundo. Bivuze ngo uri gushaka kurengera, kandi nurengera rwose amahirwe menshi nawe azarengera. Umwanzuro wa kino kiganiro uragira uti, niba uri umukobwa ukaba uzi neza ko ufite umuntu mukundana, kumwubaha ukiyubaha. Ikindi cya kabiri, ugaharanira ko akwizera cyangwa se akugira icyizere, byatuma agukunda kandi rwose akifuza kuzabana nawe, akifuza nyine yuko mwazabana igihe kirekire kandi wowe wabigizemo uruhare. Ariko nutangira kuzana imico, ibikorwa bitari byiza, ukavuga ibyo wishakiye, bishobora gutuma agutakariza icyizere. Kandi kantu ugomba kumenya, niba uri umukobwa, buri musore wese iyo agusabye ikintu ntabwo ariko aba agamije nyine kugira ngo nyine agikore. Hari igihe abagira ngo gutestinge cyangwa se agira ngo arebe imitekerereze yawe, agira ngo arebe imyumvire yawe. Bityo ikintu ugomba kumenya, muri vizo turimo abagore bazima barabuze, si ibyo gusa kandi abagabo bazima nabo rwose barabuze. Umuntu muzakundana ari muzima, amahirwe menshi azakugerageza cyangwa se azagutestinga. Nutamenya ubwenge uzagira ngo koko nyine ngo ni icyifuzo cy'umubiri, nyine ngo yakurarikira nyine ngo umugirire imbabazi, kandi rwose agira ngo agutestinge usange ahisa kuvaho, utangire kwibaza impamvu nyine ubure igisubizo, kandi wowe baguteze agatego mu buryo rwose utazi. Niba uri umukobwa, bino bikorwa byose nakubwiye, niba ushaka yuko umukunzi wawe akugirira santima cyangwa se akugirira irari, uzajye ubikora buri munsi. Teto y'ikiganiro yavugaga ngo ni ahantu wakora umugabo cyangwa se umusore nyine akishima cyangwa se akifuza yuko muryamana. Si ibyo gusa kandi yongeraga ikavuga ngo ni ahantu cyangwa se n'ibikorwa, ni uburyo bwiza wakwitwaramo kugira ngo umukunzi wawe nyine akwifuze cyangwa se akugirire amarangamutima. Rwose niwifuza yuko icyo gikorwa kibaho, ibi byose uzabikore kandi ukomeje ubikore udasiba. Nubikora azakugira santima rwose, ariko niba uzi neza yuko nyine ibyo bintu utabyifuza, ibi bikorwa uzabyirinde. Ndagushimiye cyane rero warebye ino video kuva itangiye kugira ahanga igeze.